akanaga filme gatoya kameze nk'ikinamico ariko yo mu mwuka ibintu biba tutabona bitagaragara. Urabona uyu musore imodoka iramugonze, ni ibisanzwe mu isi. Dore umugonze aje kureba, asanze amwishe, afashe umwanzuro wo kwigendera kamusiga nyine. Ndora aragiye, asize wa musore wacu aryamye hasi, ibye bisa n'ibyarangiye. Mu bigaragara urabona ko yapfuye. Ibyo rwose urabona ko umubiri we urarambaraye mu muhanda. Turabona hari undi muntu umuvuyemo, byanga byakunda iriya n'iroho ye, kuko umubiri we urabona uracyaryamye hasi. Dore roho ye iri kwitegereza umubiri, ndetse ko tubireba turabona isa nk'aho roho iri gutinya umubiri. Roho ye, mbere wa musore wacu wari wambaye neza, ati napfuye. Napfuye. Ati Frank, ati igihe cyawe mu isi kirarangiye, urubanza rwawe ruri none, nkurikira. Kubigenza. Ati kuki utekereza ko niki kikubwira ko uri bubane n'umwami uyu munsi? Ati nari umugaragu mwiza, ati nakoze neza mu nzu yawe, ati nari umuririmbyi muri korali, ati nibyo, ati cyane, ati cyangwa wari wibereye mu kubeshya kuri interineti, ubeshya abantu benshi, ati wateye abantu benshi uburibwe. Ati nari ndi kugerageza gusibanganya ibyo abazungu bangije batwibye. Ati nari ndimo ati vuga neza. Ati nabaye igicucu. Ati ntabwo wizeye mu bumana bwa Yesu Kristo. Ati uzi impamvu wajyaga mu rusengero? Kugira ngo ujijishe, wihishe. Ati wakoraga ureba ku maso y'abantu ariko bitakuvuye ku mutima. Ati waje mu rusengero kugira ngo wiyubakire ubusitari bwawe kuririmba, ubundi uryamanye n'abakobwa. Ati wangije ubuzima bw'abakobwa benshi. Ati bagukuriyemo inda nyinshi. Ngaho mbwira Krista Bernard ni umukobwa. Ati nashakaga kumwigisha synthetizer. Ati hoya, ati washakaga kumubyaza umusaruro nk'ubusanzwe. Ngaho reba, dore akiri mu isi uko byari bimeze. Ati Frank, naje hano kwiga synthetizer. Ati Krista Bernard, ati ndabizi waje kwiga synthetizer, ariko turayiga nibyo, ariko reka tubanze tugire ukuntu. Ati Frank, urashaka kuvuga iki? Ati nagukuriyemo inda nyinshi cyane. Ati ibingibi bigomba kurangira. Ati ibindi tutabirangiza naho tuzagera. Ati ariko wigira ubwoba, turakoresha agakingirizo. Ati si agakingirizo kiki? Njye nazanywe no kwiga synthetizer, ibindi simbizi. Ati buretse gato ndaje, ahubwo ndaje. Ati akarimba karavuga ati nyereka ibintu bihishe, bizaza imyaka igiye kuza. Ati kugira ngo naba nkora nk'igicucu, kugira ngo naba ndi gukora nk'igicucu. Urabona ko uyu musore avuye kugura ubukingirizo, bashatse no kumugaruza arabyanga. Urabona ko ari kwihuta. Dore wa musore akiva kugura ubukingirizo, niho imodoka yamwuririye ikamwica. Yapfuye avuye kugura ubukingirizo bwo gusama. Ati biteye agahinda, Imana yarakwizeye ikuragiza ubugingo bwabo. Ati amaraso ararira. Ati bazarimbuka kubera wowe. Ati niyo mpamvu nawe wapfuye udakuze ukiri muto.
ati mbabarira mana mbabarira ati mu mugambi w'Imana wari kuzaba imyaka 82 ati ijwi ryawe ryari kuzaba rikomeye cyane rikumva mu mahanga yose abami bakagukorera ariko igiteye agahinda cyane nuko abandi bantu ku rundi ruhande ntago bazi Nahore uyu ni umuryango wa France n'abari bamuzi uyu ni nyine uri kuvuga ati kuki wagiye Frank kuki wagiye Frank of Frank ati ntabwo wageze ku nzozi zawe ku ngabire yawe ati pasiteri aturi hano yari ibyo Frank yankoze yankoreye ati nta kibazo mami icy'ingenzi si igihe umuntu amara mu buzima icyo nzi nuko Frank ari mu ijuru mu by'ukuri abamarayika ubu bari kwizihiza baranezerewe ati Frank yari umunyakuri nigeze buri munsi n'umwe ati nanabwiwe ko yapfuye agiye ku rusengero ati byanga byakunda yagiye mu ijuru ati pasiteri Pasiteri si Frank yatangaga ati yagurira urusengero moteri ati niwe wa mbere witangaga ati icyo uyu munsi ndi kwibwira Frank bari guseka mu ijuru ati yagiraga umutima mwiza icyo avuga iteka n'Imana iguha umugisha urazamuwe ushyizwe hejuru ati buri munsi yavugaga uyu munsi numvaga Frank anyandikira mesaje buri gitondo ati Frank yanyishyuriye amafaranga y'ishuri ati yafashije abantu benshi nta nyungu abitegamo Frank uwo ni we ari we rwose ati wabonye ibyo yari yapostinze nyuma kuri Facebook se ati wagira ngo yari azi ko agiye gupfa ngaho rero reka nkwereke yanditse ngo ati narwanye urugamba rwiza ati nasoje amarushanwa yanjye ati kamba ryanjye rirantegereje sha ati ndarahira ko Frank byanga byakunda ari mu ijuru Frank yari yuzuye umwuka w'Imana ati mwe nimutuze mami ihangane Frank ari mu ijuru abamarayika bari kwizihiza ya mubyeyi ari kurira atazi ibyabaye Man's judgment is ati uko abantu baca imanza si ko Imana ica imanza ntabwo bazi ibyaha byawe byo mu ibanga Frank nabyo bazi ntabwo bazi uyu munsi uko bimeze ati se bikumariye iki kuba warigaruriye isi yose ariko ukabura ubugingo bwawe kubw'ibyishimo bikeya n'inyungu zo kwikunda bitumye ubura ijuru mbabarira nkeneye amahirwe ya kabiri ndashaka kujya mu ijuru ndagusezeranya nzagukorera Yesu ati warakerewe Frank ati ubutumwa bwiza bw'Imana ubwami bw'Imana bwarabwirijwe ku mateleviziyo ehemo muri konseri ariko wowe wahisemo gukurikira inzira yo gucibwaho urubanza n'iteka ati umuntu aba apfa rimwe nyuma y'urupfu agacibwa urubanza ngaho ca hano babonye iyi ni ikinamico ariko ndahamya ko uko bigenda nuko atari ko bigenda neza ariko ntekereza ko hari icyo wakigiramo wirebyeho nawe hano mu migani nani mu mubwiriza aravuga ngo uri murimo wose uzazanwa mu rubanza imirimo ihishwe yaba myiza cyangwa imibi yose izashyirwa ku mugaragaro ni mu mubwiriza igice cya 12 umurongo wa 14 ni byiza ko wafata umwanzuro wawe none ndabizi ko benshi muri kureba kano kantu namwe hari ibyo mwizi abandi bantu batazi mu maso y'abantu mukagaragara ko muri beza ariko mutari beza imbere y'Imana ni byiza ko wahindukira none utaribwira kuri wowe ngo umunsi wawe uze ugere
ni amahitamo meza kuba wahitamo inzira y'umunezero mu ijuru igihe mama wazaba adahari, igihe nta muvandimwe n'inshuti bazaba adahari, nibwo byose bizashyirwa ku mugaragaro kandi ntuzahabwa amahirwe ya kabiri. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.